natwe nkano gutwifuza gutakaza ubuzima bwabo ariko ko yemera gusoza urugamba bakamusoza nyumujinya ni nawo bacura ariko nyuma ya rwarusa ku rwimbunda mwumvise mukanya mu biganiro byacu bitambutse M23 yari imaze gufata hano urumva ikintu uri musaba gishoboka gufata umusirikare wa leta ngo ashyire intwaro hasi ahubwo wowe winyeshyamba ntekereza ko ari wakayishyize hasi ariko se bwana munyamakuru yivuga ngo ndiye winyeshyamba ndiye nabyaho n'ishyamba Ntakiza nabonye aho gusangira n'abagusanga gasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab vodka ya Moab Moab Mirano ina jiteri imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato ibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi nyarubuga mu kwenga gasembuye tukabigezweho na New Hope wari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyize za Moab byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemire imbere yo kwandamage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda telefone ni 07/8/71/2022 Yego rero nshuti bakunze ngo twa twabibabwiye ku murongo wa telefone ko turimo gushakisha umuvugizi wa M23 wungirije mu bya politike bwana Munyarugero Canisius ku murongo wa telefone turamubonye Canisius mwaramutse Mwaramutse neza madame munyamakuru Amahoro Amahoro noneho ndi munsi ya bya birunga byanyu mwananiwe kuvamo muhamaze iminsi ahari Iyi ntambara ngira ngo ishusho ifite itandukanye n'iy'abantu batekereza iy'abantu bakumva bagira ngo iroroshye ariko nkurikije iminsi mumaze muri kibumbi ishobora kubikomeye ibyo birumvikana nguta utse gwita ubumera kandi urugamba ni urugamba umunsi w'ejo urugamba rwiriwe rute nubwo wenda turimo dushakisha kuza kubona umusirikare cyangwa umuvugizi uri mu rugamba nyirizina ariko mwebwe ejo umunsi wanyu wagenze ute Umunsi wacu wagenze neza kuko buryo icyo tuba twirinda cyane urugamba ntabwo ari kugenda nk'userebeka mu muteremuko akenshi cyane na taktiki nyinshi tunagira n'igituma tunesha ni kwa kundi kugira ngo ingabo zifite ibice bitatu zigenderaho kuba yaraturinzwe neza kuba yagendera kuri disipline no kubaza icyo gukora afite n'ishyaka rimujyanye ubwo rero bituma bibuka babyirinda cyane Icyo gituma kuvuga ngo gutekereza ngo ntabwo bihuta uko si ugusereka no kugutomera amazi ahubwo nizo takitike zituma birinda gutakaza ku rugamba kandi bakagera ku ntego muri iyi ntambara itoroshye nk'uko uvuze ngo utabusya bwita amamera murimo muratakaza abasirikare amakuru atugeraho baravuga ko murimo gutakaza abasirikare benshi kubera imbunda nini zirimo gukoreshwa zirasa mu cyerekezo murimo Madame munyamakuru ubundi mu Kinyarwanda gitomoye baravuga ngo byabaru wariraye kuvuga ngo turatakaza abasirikare benshi wakarebye ikigereranyo mbonera igishushanyo mbonera wakakirebeye ukuntu abo FARDC birukanka n'ukuntu bata ibirindiro byabo ubwo se ubwo ati ibirindiro byabo batatakaje ibindi iyo basiga imbunda bagasiga ibindi ubuzima natwe nta nubwo twifuza gutakaza ubuzima bwabo ntabwo aribyo tuba tugendere mu by'ukuri bakemeye tugasikirana ngo turwane byakaba byiza kurusaho ariko ko yemera gusoza urugamba bakamusoza nyumujinya ni nawo bacura nk'uko natangiye mbivuga turi munsi y'ibirunga hano kuri Trois Antennes za Kibumba bavuga ko ejo imbunda iyo abaturage bakomeje kwita ngo ni umusada yari muri iki kibaya irasa kuri izo antene mwaba iracyahari n'ubu cyangwa yarimutse ni ukuvuga iki ibyo ni ukuvuga ko twayibanyaze twayisigaranye iri hakurya yindi barimo kurashisha ni iya kabiri bagira ibyo gusetsa ko ari ukora ruhuri baguze nyinshi shwashwa zose Ubu noneho twavuga ngo muri he kuri za Trois Antennes za Kibumba mwahageze cyangwa ntabwo murahagira ahubwo bari imbere yabo
bari imbere yaho ntabwo barageraho papa ariko yari buzakirirwe ndimo ndahareba hakuryaho bita ngo ni kwa madamu wa perezida cy'igihe wa Kongo Kabila nyamara ndakurikije amakuru yabakoranjije madamu munyamakuru ako karere kose turaza kontrola gusa kontrola ya gisirikare singomwe ngumenya aho ziri ariko ndo kwa karere kose turaza kontrola mu kibaya ndimo ndahareba amatente y'umweru arimo ni abasirikare ariko bakitwa ba FARDC mwabangira ngo mwe mutigeze mwinjira mu kibaya icyo cyo batugishaka mu kinse ko strategy atanzo ngizo niyo kugira ngo turakontrola nawe kituma yirukanka arahiye ubwo bwo kontrola muri hejuru yego yeah. Eh hanyuma ejo abaturage bahungaga mu nkambi yindi iri hirya berekera igoma ngira ngo mwenda mwebwe mwayimenya bavuga ko murimo kubarasa ibisasu ariko madame munyamakuru intego yacu n'ukuri icyo kirazira kikanaziririza kirazira kikanaziririza umusirikare wacu ni mudahushwa arasa umusirikare ari cyangwa arasa umuturage ari kandi afite ububasha n'ubushobozi bwo gutandukanya umuturage n'umusirikare bavuga ko abasirikare ba FARDC bari binjiye muri bari bari hafi y'iyi nkamba ariyo mpamvu mwaharashe ntabwo bishoboka ntibibaho ntibibaho ejo hari imirwano abo turasa nabo duharasinga turatubareba niba umusirikare yamanuka akajya mu rusisiro rw'abaturage ntabwo umusirikare ashobora kwiharasha arahareka rwose kugeza igihe umusirikare atandukana n'abaturage ejo hari imirwano M23 na FARDC yabereye kuri iyi nkambi ya Kanyarucinya yego hari yahabereye oya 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 icyo mbagiye kugana rwose niba bivuga bari kimwe nyuma gishaje ariko Kanyarucinya ntago muri ahagera Akanyarucinya nubwo kariho hari impunzi zimwe bazihungishije izindi ziracyahari izindi ziri mu migenda zigenda ahubwo nagira ngo abanyumva bose umbwire abaturage be guhunga kuko tubazaniye amahoro be guhunga yo mu bintu bacu bazaniye amahoro ninabashuka ngo bagende rwose nibaguma aho ngaho ntitubara gutandukanya abasirikare n'abasivili abasivili turabaproteja kuko tubisanzwe tubikora ejo rero Uhuru Kenyatta akaba perezida cy'igihe wa Kenya yari mu biganiro na perezida Tshisekedi ariko ejo yasuye umujyi yageze igoma biriya wabifashe nk'iki nabifashe nk'uko ari kuzuza inshingano ze yashyizwe n'abakuru b'ibihugu kandi ni ngombwa mu by'ukuri kuba yaratumwe n'abakuru b'ibihugu byari ngombwa ko yuzuza inshingano ze natwe turamushimira rwose imvugo zo kubabwira ngo mushyire intwaro hasi Madame munyamakuru niba utamuheshyeye ntabwo yavuze ngo tushyire intwaro hasi yavuze ko iyi muti ari ukuganira natwe icyo dushaka kugira ngo tuganire na government umuti ni ukuganira ntabwo gushyira intwaro hasi ariwo muti none muraganira murasana se niba turasa turaba turayarasa ari ngombwa ni ukuvuga ngo ni magirirane twebwe turiteguye n'ubundi ntabwo tubarasa ariwo badushotora twebwe twivuna umwanzi ariko ntabwo tubarasa turashobora kurugamba umuntu akumvije atyo yakwibaza ngo kuki mutagumye bunagana mukaba mumaze gufata imisozi ingana itya urabizi ko twamaze n'amezi abiri twice ducecetse rwose dusaba imishyikirano amezi abiri yarashize dufungiye mu kabindi okay baraza baturasaho bituma tubashushubikana tubahasha kugira ngo tuba turi mu baturage tubaruha mu ishyamba aha ubu rero muracyari muri gahunda yo kubashushubikanya pe bongere barasubira twebwe rwose ntabwo turatura niba dushotora intambara ariko iyo badushotora intambara tubageze aho bashaka aho ntabwo ndi bwongere kukubaza ngo aho bashaka ni he rwose ntubimbaze kuko nawe urabizi cyasubiraho byagenda bite udatuma mvuga nabi nk'uko wari wamwe mukangisha nanyuma yarakaye uramenye utazatuma ndakara cyangwa se urabwo nkura akazi woye urumva se nari nakubuze ngo mbone amakuru hakurya ndareba indege ibintu biraka nkabura umuntu umbwira biriya bintu byaka biturika birarasahe badushotora badushoye indege badushoye amasasi yo ku butaka bizanga byakunda tugomba kubivuna kandi iyo tubivunye tugasubiza aho baturutse baturutse hese aho muri ntibahahoze nimutsumva nawe ni aho bahoze urabona ko turahabakuye n'ahandi turahabakura niba ukomeza kudushotora ariko niba bemera bakarambika intwaro hasi bakareka guteza akangara kwita abaturage natwe ntabwo tunda kurasa turemera kutwicare tuganire urumva ikintu uri musaba gishoboka gufata umusirikare wa leta ngo ashyire intwaro hasi ahubwo wowe w'inyeshyamba ntekereza ko ari wowe wakayishyize hasi ariko se bwana munyamakuru iyo uvuga ngo ngewe w'inyeshyamba ngewe nabyawe n'ishyamba ndabizi se ishyamba se nanjye mvuka muri Kongo kuko nawe havuka iyo uvuga ngo leta nanjye ndi leta kuko nanjye ni umunyekongo nkawe izi mpaka zanyu baravuga bati mubanze mushyire hasi intwaro tuganire ntituganire n'abantu bafite intwaro kandi musubire inyuma nibura musubire hejuru mu misozi muti ntidusubirayo
iyi gusubira no kudasubira yo kurambika no kutarambika buri umwe araregundi nunda karegundi iyo birebye ubona bizarangira bite ubu wagira umucamanza wa handerezo kwimanderezo birasaba ko mfata umwiherero aho ndi ku butaka bwacu ndi wacu rwose ntabwo ndi umwe mukira n'ubundi umva bakurasha hundi n'ubundi umva bakurasha nti n'ubundi umva bakurasha Ariko uhagarariye ishyaka ryanyu ntabwo turimo kubona imbwirwaruhame z'abayobozi ba M23. Iki kintu abantu rimwe hari n'igihe bagira ngo muri abanyantege nke mu bijyanye na politiki. Ntabwo ari bujye zo madame munyamakuru kumva ko abahagarariye politiki batavuga. Hari igihe biba ngombwa kuvuga n'igihe bitari ngombwa kuvuga. Kandi uhagarariye politiki si umwe si babiri barahari ku nzego zubatswe za Muvuma zirahari kuko njye ndi porte parole hari na perezida hari na executive hari n'abashinzwe izindi nzego zitandukanye rero gituma batakubwira ngo ntabwo urumva avuga hari impamvu ituma umuntu avuga ari impamvu yo guceceka bikaba bibaye ngombwa kuba atari ngombwa kuvuga ntabwo muragera aho yavuga rero ntabwo turagera aho yavuga kandi uzabyumva n'iminsi mike wenda tugana no ku musozo w'ikiganiro hari inkuru ivuga ko mu mirwano y'ejo yari ikomeye abantu batangiye banabivuga hashize no mbere baravuga ngo yarakomeretse baravuga ngo generali uyoboye izi ngabo za M23 wa Makenga ashobora kuba ngo atakiri mu bazima naguha nimero yo kumuhamagara kugira ngo nawe wumve ko avuga agihumeye ku mwuka w'abazima ubimunsi ubundi mu mezi abiri ashize bavugaga n'ubundi ko yapfuye bakurikije bati buri ngoma yapfuye bakurikije bati na kandi ijoro nawe yapfuye umuvugizi kandi sindaceceka n'umunsi n'umwe rero nta gihe badapfa ku rugamba byo birashoboka n'ibyo bihuha birashoboka kandi n'ubwo bigarutse kuri FARDC yo ireme kinyoma nk'umuntu yego abantu abaturage bahunze haba Kanyarucinya n'ahandi hose baragigoma cyangwa bakerekera mu bindi bice biri hirya ibyo bice byo hirya nabyo barimo baravuga ko mwaturutseyo mwaturutse ibice bitandukanye rero nibyo nakubwira ngo strategy za gisirikare ni nyinshi kugira ngo tunoshe urugamba byanga byakuriye ko dufite strategy tukagira n'umurongo tugenderaho tukagira n'ishyaka turwanira n'icyo duharanira abo baturage rwose ababasha kunyumva bumva ururimi rwa kanizi aka kanya turimo tuvuga na madame munyamakuru unyumva wese ntareke guhunga atekane utari buhuswe utavuye mu isasu rya FARDC ambabarire rwose yitonde atekane turaje tumuha amahoro uravuga ngo abakumva mu rurimi rw'ikinyarwanda muri Kongo hari abavuga indimi zitandukanye hari ubutumwa utanga mu zindi ndimi zirenze ikinyarwanda urabizi nawe ko ndi umunyamaguru umuvugizi wa M23 wungirije hari umuvugizi wa gisirikare uri ngoma majoro uri ngoma yego uwo nungirije Lawrence Kanyuka nawe atanga ubwo butumwa nk'uko mbutanga niko nawe abutanga abutanga mu gitondo mu ndimi zitandukanye nani nkabutanga kumva iki kirimo imvuga yego aha rero tuvuge ngo uyu munsi wenda muri iki gitondo bo byaramutse bite mu ishusho hari ibyo abaturage batubwira ariko hari ibyo namwe murimo mwumva hari raporo urimo wakira nk'umuvugizi wa politiki uko byaramutse ni amahoro urebye muri rusange iranzira perezida ucyuye igihe Uhuru Kenyatta yatangije yagiye Kinshasa atanga mesaje yagarutse kuko matanga mesaje natwe niko twayibonye turategereje kugira ngo iyo prosesisi y'amahoro igerweho hari abaturage bakirijwe cyangwa bakiriye bwana Uhuru Kenyatta ageze igoma mu mvugo zabo baravugaga bati M23 biraturasa ni ikibazo ni perezida Kagame ibintu nk'ibyo mwebwe kuba bari abaturage bagose uriya mugabo cyangwa bakamwakira kuriya kuko ntabwo ari ahantu hari hateguwe ngo tuvuge ngo yari seremoni mwabifashe nk'iki muri politiki madame munyamakuru ayo ni amavuga mbehe ayo ntabwo ari amagambo y'ukuri ni amavuga mbehe iyo uvuga wunamiriwe hejuru iyo uvuga utegekwa iyo uvuga uteze ikiganza ngo uhabwe niba icyo mbehe sararaje aratahaye ayo ni amavuga mbehe ntabwo ari amanyakuri uwo ninde uvuga wakubakirwa imbehe
abo bakurikirwa imbere no ngo uvuga ayo nga yavuga atari mu kuri namavuga ndehe ntabwo ngo bavuga ati emuventura n'isuri nyuma emuventura n'indambi kintwaro emuventura ayo namavuga mbi ntabwo aramavuga kuri mu minsi yashize Kongo yavugaga ko yafatiwe ibyemezo byo kutagura intwaro uyu munsi rero barasa nkaho bakomorewe kugura intwaro ubwo butumwa kuri mwebwe mucyumva ko bakomorewe kubona intwaro nimwatekereje ko urugamba rugiye gukomera kurushaho kuko nubundi uko abantu babivuga rurakomeye madame munyamakuru intwaro ntabwo yirashisha intwaro irasuka n'umuntu kandi uwo muntu akaba ari intwari iyo ntwari ibaye ikivuga mpomo rero ikaba n'ikivuga mbehe iyo ntwaro nta kimaze nubwo zaba ari nyinshi n'izo dutungirwa twabati nazo tuzazibaka ariko n'umuntu cyakoresha intwaro mutunze gusa cyangwa namwe mureme isoko ndakurahiye nkomeje ko izoba n'ese cyumva ko guhaguza izindi nibazituzanije nyine n'ubu ndakibaza iki kibazo mwatangije urugamba mufite intwaro mwakuye he twatangije urugamba dufite intwaro twari twahawe na leta n'ubundi leta hari intwaro yari yarabahaye leta ziduha general makenga yagiye mu ishyamba yari general muri FRDC kubera amafuti yabo n'amanyanga yabo adashoboye gusohokana nabo akora defection ajya mu ishyamba izo ntwaro rero twajyanye mu ishyamba za mbere nizo general makenga n'ubundi yari yahawe na guverinoma ni ukuvuga ngo jenerali Makenga ajya kugenda n'ingabo yari ayoboye yarazitwaye zitwarana n'ibikoresho rero agutwarana n'imbunda zose ni uko abo basirikare bose bumvaga n'ubu rero n'ubundi bagura batsitugurira uko tubakubise tubigizayo ni kwazita twazitwara nizo bagiye kugura rero uvuga ngo urugamba rugiye guhinana ahubwo nibazitugure nazo turaje tuzibake reka dukomeze tukumve mu biganiro nk'uko uri mubitubwira kadushakishe turebe ko twaza kubona umuvugizi mu bya gisirikare yaba Wiringoma cyangwa na mugenzi w'umwungirije uboneka mbere bwo niwe tuza kuvugana kugira ngo watubwire ibirimo kubera ku mirwano ngira ngo hari we ntabwo uri kuri front y'intambara hari ngira ngo ufite aho mubamo hari ibiro yego tuba mu bundi munyapolitiki wo mu biro sa ku rugamba nta munyapolitiki ujya ku rugamba aba ku biro rwose bibaye ngombwa suri ingabo ariko ntabwo ajya ku rugamba ndimo ndifuza kuza kumva niba generali Makenga ashobora kugira ubutumwa duha mu buryo yaba kunyuzeho akatwohereza ijwi n'irindi kugira ngo abakomeje kumva baba n'abaturage batandukanye baba bahungaga ejo baza mu Rwanda baba bari Goma amakuru atugeraho baratubwira ko basize yapfuye hari uburyo rero bushoboka ko twabona ijwi rye kugira ngo abantu bumve ko rimwe na rimwe ibivugwa ari byo cyangwa atari byo icyo nakubwira madame munyamakuru aramutse apfuye twajya mu cyunamo twese ariko ngo uhamirije nkomeje ko uko mvuga uko nguko nakabaye napfushije simavuga uko mvuga ndakumenyesha ko ari muzima wese kandi n'amaguru yose buriya ngo abanyapolitiki muri abahanga ngo niyo nta wucuranga murabyina hari igihe waba uri mu bivuga utya rwose umuntu atakiri mu bazima mungu apishe mbari amina urakoze cyane reka tugushimire bwana Canisius urakoze nawe madame nyamakuru arakoze cyane akaba ari umuvugizi wa M23 wungirije mu bijyanye na politike ngira ngo mwumvishe ibyo avuga kaba ku ruzinduko rwa Uhuru Kenyatta perezida w'icyo gihe wa Kenya akaba ari n'umuhuza muri ibi bijyanye n'iyi mirwano irimo kubera muri aka karere mu burasirazuba bwa Congo ndetse aranavuga ku bijyanye n'abakomeje gutambutsa inkuru zitandukanye bavuga ko generali Makenga ashobora kuba atakiri mu bazima yitabye Imana arabisobanura ngira ngo muramwumvishe byinshi avuze reka tubashe nshimiye nshuti mukomeze kubana natwe muri ibi biganiro turacyari hano ni ahantu hari ubukonje ngira ngo twe tutamenyereye cyangwa umuyaga ariko turimo kugerageza kugira ngo dukomeze gukurikira amakuru muri aya masaha rero harumvikana imbunda nini nyine zirasa ariko zigaceceka ariko inshuro nyinshi haba mu gitondo cyangwa nimugoroba niho akenshi humvikana amasasu menshi n'imbunda nini zidahagarara gusa urakomeza kumva indege igenda ukurikije urusaku rw'iyi ndege cyangwa n'izo abantu bashobora kubona norukopiteri ngira ngo za zindi ziza nimugoroba cyangwa mu gitondo turabashimira ko mukomeza kubana natwe kandi turabizeza komeza kubagezaho amakuru mu gihe tugifite uburyo abo nari nasezeye mbabwira ko ngiye kugaruka i Kigali ahubwo ndabona ntakije inshuti bakunzi rero mu kanya gato mwumvaga umuvugizi wa M23 wungirije mu bya politike tuvugana
mu minota rero itarenze mike mwibuke ko twavuganye tumubaza se hari umupaka numwe urwanda ruhana imbibi na Kongo wabukontororwa na M23 akomeza kuvuga ati sicyo kingenzi nta nuhari ariko uyu munsi twigereye kuri Fridi nkuko natangiye mbivuga mu gitondo twari hafi yaho twumvaga imbunda ariko nyuma ya rwa rusaku rw'imbunda mwumvise mukanya mu biganiro byacu bitambutse M23 yari imaze gufata hano ikindi kintu ubwo ni uguhera uyu mupaka wa Kabuhanga uturutse ruguru wose ukamanuka ubu ni ukuvuga ngo mu gice cyaba ikibaya n'imisozi aho bita muri mu musozi hano hafi Kanyarucinya baravuga ko ariho bagarukiye niho basa nkaho bafungiye ikindi ngira ngo wenda ukurikije uko mubona aya mafoto ni ku mupaka neza u Rwanda na Kongo aho nabashije kugarukira kuko hatari inzira zemewe ngo mbashe kwambuka ngere hepfo wenda nze kubona abayobozi baba basirikare ngo tuvugane nkuko mubizi mu gisirikare hose haba harushinzwe gutanga makuru ku cyabaye ariko amakuru duhabwa n'abaturage ndetse n'aba basirikare turi kumwe niko badusobanuriraga ikindi nuko kuvaho M23 ifatiye iki gice impunzi twababwiraga zari zahungiye muri ibi bice by'u Rwanda muri uyu murenge abenshi bakomeje kwambuka n'ubu baracya ambuka basubira ku nzira banyuzeho basubira iwabo batahuka iyi rero ishobora kuba indi shusho yo kuvuga ngo niba inyeshyamba zifata ahantu abaturage bagasubirayo ngira ngo abadukurikiye mushobora kumva igisobanuro cy'ibi ngibi basubiyeyo rero barambutse ariko nyuma y'aya masasu twumvaga n'indege za mu gitondo zabyutse nk'uko yabivugaga umuvugizi wa M23 aragaragaza ko bari ibice barimo bakontorora kandi akavuga bati kugera Goma ntabwo biri butware igihe kinini nubwo ukurikije aho turi na Goma hashobora kuba harimo ibirometero bigera kuri 30 ubu ngubu imbunda ya FRDC yimutse ikabiri ku minara nkuko natangiye mbivuga y'Igoma niho yagannye kandi ni igice cyagiyemo abaturage benshi hagati y'icyo kibaye abaturage barasa nkaho barangiye na za tente twatangiye tubabwira twari bagaza abasirikare ba FRDC kugeza ubu zimutse nazo zikaba zitagihari ziragiye bisobanura ko bari bugarijwe n'izi nyeshyamba zibashe kubasubiza inyuma icy'abantu dutegereje icy'abantu bashaka kumenya ese izi nyeshyamba koko haraza kuba ibiganiro bagarukira habageze ese ibiganiro niba bitaba nk'uko mwumvishe Canisius barakomeza ku murongo wa telefone turimo turashakisha umuvugizi wa M23 w'igisirikare kugira ngo aze kubasha kutubwira ese baherereye he bageze he gusira ijambo ryitwa ngo baherereye he yaba umuvugizi mu bya politike yaba umuvugizi mu gisirikare ntabwo bajya baduha igisubizo cyo cyaho baherereye ngira nko mwabyumvishe mu biganiro bitandukanye bavuga ko ari impamvu zikomeye gusa urebye abasirikare nkuko twababonaga bafite imbunda zitandukanye nkuko twatangiye tubibabwira n'ibindi bikoresho mu byukuri twavuga ngo n'iby'intambara ariko udashobora kumenya ngo ni bwoko ki wenda abasanzwe bazi ibijyanye n'ibya gisirikare ni bashobora gusobanura amoko y'izimbunda ikindi abaturage bahari twabazaga wenda ubwoko bw'iyo mbunda tutabatemeye ko dushobora gufata amafoto hari abaturage batubwiraga ngo yitwa monta ubwo abazi byazo zikoresha zirasa imbunda ibisasu binini cyangwa irasusa kurwayo rubari runini kandi rwumvikana nshuti bakunzi rero ndabashimira ko mukomeje kubana natwe muri ibi biganiro bitandukanye aho duherereye hirya no hino turakomeza kubagezaho uko bikurikirana nkuko natangiye mbabwira twahereye ku mupaka wa Kabuhanga tumanuka ubu rero turimo turerekeza mu bice byo hepfo nkuko natangiye mbivuga twa dusozi two hirya ariho tugiye kugana kugira ngo bariho dutegereza turebe sinyeshyamba zirajyayo cyangwa zirasubira inyuma kuko umaze kubona uko bimeze abasirikare ba FRDC bamwe bavuga ko basubiye inyuma bahunga muri ibi bice ariko muri uyu mugoroba ntabwo tuzi ikiri bube niba intambara iri butuze cyangwa iri bukomeze turakomeza kubikurikirana rero nkuko kuva mu kuwa mbere kugeza uyu munsi twakomeje gukurikirana ibibera kuri uyu mupaka by'umwihariko cyane ahe FRDC rwana na M23 ahangaha ni kuri brone ya gatanu muri bwa kwepfa dutangiye twabwiye brone ya 15 ubu turi kuri brone ya gatanu aha handitse u Rwanda aha kandikwa Kongo bivuga rero ko tugeze aha kandi kuri brone ya gatanu aha turi uyu mupaka n'ukontororwa n'inyeshyamba za M23 warizo zamaze gufata iki gice uhereye ahe twari twahereye ejo tubereka kugeza muri iki gice cyo hasi cy'ikibaya mu kanya gatoya nari nimba ndabashimiye ndacyari Scovia Mutesi Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato
Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikuri imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije kanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru, ahorohewe buri wese kuhagera. Hagamijwe ariko korohereza abari bavunya bihuburera na Gakenye, Ijabo Life Center bafungurisha mi Musanze aho bita Teta Goshi kuba Yehova. Wanahamagara kuri 07 8437 30. Amagara mazima, igisobanuro cy'iterambere rirambye.